Ese nkubwire iki shenge, se nkugire nte nyabusa? Kuki se ntagukunda kandi narakubonye? Reka se nawe nkubwire, unyumve nawe uko ushaka, umbwire nawe uko ubyumva. Imana ni Rubanda ni abahanya. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo bashaka gutsindira umuntu ubugome budasobanutse, nibwo bagira bati rubanda ni abahanya. Wakomotse ku muja wa Mibambwe Sekarongoro witwaga Nyirabihanya, akaba mwene Buyoyo w'Inyarusave, ukaba kwitaba nyine mu rugoroba aho ni Rukoma, uyu munsi ni mu karere ka Kamonyi. Ibyo byabaye rero ahasaga mu mwaka w'1400. Ku ngoma rero ya Mibambwe uwo nguwo nyine hariho umugabo witwaga Buyoyo, akaba sekuru wa Bunyenyeri bwa Muhozi mu Gishubi, aho nyine ni muri Muganza. Uwo mugabo rero akaba umunyamuhango w'intarindwa z'ibwami. Aho rero apfiriye asiga umugore we Nyirabihanya n'abana be bari mu muryango nyine ukomeye cyane w'ibwami. Nuko rero Buyoyo amaze gupfa, umugore we Nyirabihanya ajya kumubikira Mibambwe mu ruhango rwa Kanyinya ka Remera. Mibambwe rero amaze kubyumva abaza Nyirabihanya ubwoko bwe, undi ati ndi umuzigabakazi. Mibambwe yumvise ko Nyirabihanya ari mu bwoko bwiza arishima. Urukundo rero rumutegeka kumugira umubambuzi wo gucunda. Yabimugize rero kuko abazigaba aribo baseba abasindi, aribo nyine abanyiginya. Ubwo Nyirabihanya ahabwa uwo muhango wo kubambura, kuko abandi bagore b'abazigaba n'abageserakazi aribo bamburaga ibwami bagacunda. Amaze guhabwa uwo muhango yiyuzuza na Mukamibambwe witwaga Nyirahondi, ndetse ngo baranywana, dore ko kera abagore bananywanaga. Bimaze iminsi Mibambwe aca iteka ati umuntu muto wese umaze guca akenge muciye ku karambo ka Rukore. Ubwo rero abato bose bajya ku karambo ka Rukore, na bene Nyirabihanya batatu nyine bato bajyana n'abandi basore bajya i Karambo. Haciyeho iminsi Nyirabihanya ajya gusura abana be. Nyirabihanya ajyayo ashaka kwimenyereza Gahima ka Mibambwe na nyina Matama wari wararambagijwe mu bwiru ibuha muri Tanzania. Yajyagayo kugira ngo ajye kukeza Gahima kuko yari azi neza ko ari we uzasimbura Mibambwe. Nuko Nyirabihanya amaze gutirimukaho, abanzi be bamurega kuri nyirabuja Nyirahondi bavuga ko yagiye gukeza mukeba we Matama. Aho Nyirabihanya ahindukiriye avuye mu Karambo ageze mu ruhango kwa Mibambwe, Nyirahondi aramutumiza ngo amwitabe. Nyirabihanya araza agitunguka, Nyirahondi aramubwira ati ntuzongere kugera aho ndi, uzagume mu Karambo. Nyirabihanya amaze kubyumva atyo ajya kumenyekanisha Mibambwe ko yaciriwe ku rugo rwe. Mibambwe aramuseka ati mbese waketse ko Nyirahondi ari utegeka urugo rwanjye? Hashize iminsi abana ba Mibambwe na Nyirahondi bavutse nyine bari impanga barapfa, Rugegimanzi na Rugemintwaza. Ubwo nyine igihugu gicika umugongo kubera abo bana b'umwami bavutse b'impanga bapfiriye rimwe. Uretse ko bari bene Mibambwe nyine akaba umwami, Abanyarwanda bose barabakundaga kubera impamvu z'imico myiza ndetse banahakaga neza. Nuko rero muri uwo mubabaro Nyirahondi uvanze n'urwango yanze Nyirabihanya amuhimbira ubugome afatanyije n'umutoni we witwaga Abusanane wahoze ahakanywe na Buyoyo. Batangira gukwiza impuha zigera kuri Mibambwe. Bavugaga ko rero Rugenyimanzi na Rugemintwaza barozwe na Nyirabihanya. Inkuru imaze kogera hose Mibambwe arabirakarira, abibaza Nyirahondi ati numvise ngo abana banjye ntibishwe n'urupfu rusanzwe, ntiwambwira icyabishe? Nyirahondi ati uretse kumbaza nkana se wowe ntuzi icyabishe? Mibambwe agwa mu kantu. Nyirahondi abonye ko ababaye yuririramo ati ese ntuzi ko barozwe na wa mugirwa wawe Nyirabihanya? Mibambwe arinjira rwo, aherako atanga Nyirabihanya n'umuryango we wose. Arawutanga rero atarokoye na ba bana bagiye ku Karambo kwa Gahima na Matama. Umuryango wa Nyirabihanya urarimbuka. Ariko rero izina rye risigaranwa n'agahakazi cyangwa se kitabi agasozi yaratuyeho kariho ku rugo rwe. Yari yarakagize imbuga yo bahuriraho imyaka, gasigara kitwa Nyirabihanya. Busanane nawe Wamugambaniye nyine kwa Hondi, kandi yari inshuti ya Nyirabihanya. Inshuti ze ziramubeshyera, zimubeshyera kuri Mibambwe ko ari we wamuroze umusonga wo mu rubavu. Nuko rero nawe baramutanga arapfa. Aho yari atuye rero kuri Buguri hasigara hitwa ku Kabusanane. Nuko rero kuva ubwo uwo bashatse gutsindirira ubugome wese nyamara ataburangwagaho bakamwita umuhanya, nk'aho agirana isano na Nyirabihanya. Biragumya rero birotota, bigeze ubwo bakomatanyije abantu bose muri uyu mugani ucibwa bagira bati rubanda ni abahanya. Umuntu wese baketseho ikibi cyangwa se ugaragayeho ikibi bakagira bati rubanda ni abahanya. Ni mu rwego rwo gushyira hamwe muri rusange, ariko mu by'ukuri batazi icyo bashatse kuvuga. Umuhanya rero bisobanuye umugiranabi, dore ko n'ubusanzwe bagira bati uri umuhanya cyangwa se ni umutindi. Ni umuhanya, ni ikintu kibi, ni ikintu gisa nabi, ariko inkomoko yayo yaturutse kuri Nyirabihanya. Tubonye rero Nyirabihanya ko nawe yaje kuzira akagambane. Naha rero ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twavuze umugani ugira uti rubanda ni abahanya. Benshi rero dukunda kubikoresha ariko tutazi imvano cyangwa se inkomoko yabyo. Tubibutse ko iyi migani tubasomera tuyisoma mu gitabo cyiswe Ibirari by'Insigamigani. Niba ugishaka nawe wazagishaka ku isoko ukakigura, cyangwa se ukatwandikira hasi muri comment wifuza umugani wifuza kumenya, tukawugushakira tukawugusomera tukawukugezaho. Tubibutse kwiyandikisha mukanda kuri subscribe kugira ngo mujye mugezwaho imigani yacu muyimenyere igihe, ntuzayibwirwe n'abandi. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda rero, tuzasubire ubutaha. Kuko ariyo yashatse kunkunda nkagukunda. Twaremanywe urukundo tugomba twese gukunda, uwo ari we wese ushimye unyuze umutima wawe. Iyo sedisi nkubonye undeba nanjye nkureba, ugaseka maze nkabyumva, umutima n'uwo mawe nta mwanya w'agahinda. Mbabara nta kuruzi unyuze umutima wanjye, mbabara nta kuruzi unyuze umutima wanjye.